Ese wari uzi ko ushobora gukoresha telefone yawe utayikozeho, nk'uko ngiye kubikwereka muri iyi video? Nk'urugero, reba ukuntu ngiye kubikora. Open Facebook, open YouTube, open WhatsApp, scroll down, open setting, network and internet, internet. Muri iyi video ngiye kwereka uburyo wasetinga telefone yawe, wajya uvuga ikintu telefone ikahita igikora, wayibwira ngo kanda ahangaha ikahita ihakanda, nta kintu na gito biba bigusabye uretse kureba iyi video. Niba wari urambiye kujya ukoresha telefone ugenda uyikandaho, ngiye kwereka uburyo wajya uyikoresha ukoresheje ijwi ryawe, nta kintu na gito biba bigusabye, ukajya ukora ibintu byinshi bigiye bitandukanye ukoresheje ijwi ryawe ryonyine. Turetse mu bintu byinshi, reka nkwereke uburyo wabisetingamo. Ariko nyabona mbere, kugira ngo dukomeze, liking video, ukore subscribe niba utarayikanda. Ufite ikindi kintu ushaka kumenya cyangwa inyunganizi, ubisigaho muri comment, ndahita nkusubiza. Iyi video irimo ibyiciro bibiri. Icyiciro cya mbere, ndakwereka uburyo wasetinga telefone, wajya uvuga ikintu runaka telefone ikahita igikora, nta kintu na gito bigusabye. Iki ni icyiciro cya mbere. Icyiciro cya kabiri, niba ufite telefone ikaba yuzura vuba cyane, ndakwereka uburyo wabikemuramo nta kintu na gito bigusabye, maze telefone igahumeka, maze ugatangira kuyikoresha wisanzuye, n'ibintu byo gukwama bigahita bihagarara, kubera tuno dusetting tubiri nibuza gukwereka uko ari buza kudufunga kuri telefone yawe, maze telefone ntizongere kuzura ukundi. Turetse mu byinshi, reka dutangire n'icyiciro cya mbere, nkwereka uburyo wasetinga telefone yawe, wajya uvuga ikintu runaka telefone ikahita igikora, wajya uvuga ngo funguka application, application igahita ifunguka, nta kintu na gito bigusabye. Reka dutangire rero. Bino bintu byo gukoresha telefone utayikozeho bikorwa mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni uburyo bwo kuba ufite telefone yawe, telefone yawe ikaba ikoranye ubwo buryo bwo kuba wasetinga telefone yawe, ukajya uvuga ikintu runaka igahita igikora, nta kintu na gito bigusabye. Ubwo ni uburyo bwa mbere ushobora kubikoramo. Uburyo bwa kabiri ni application ushyira muri telefone yawe, none iyo application, bitewe n'uburyo wayisetinzemo, igahura na setting yawe, none wajya uvuga ikintu nacyo igahita igikora kuri telefone yawe. Nk'urugero, wajya uvuga ngo funguka setting, igahita ifunguka, wavuga ngo funguka Facebook, igahita ifunguka nyine, nk'uko nabanje kubikwereka muri iyi video. Rero bino bice uko ari bibiri byose ngiye kubikwereka, nkwereka uburyo wabikoramo, nkwereka uburyo niba telefone ifite uburyo ikoranye n'ubwo buryo bwo kuba wasetinga telefone yawe, wajya uvuga ikintu igahita igikora, ndabikwereka uburyo wabikoramo. None nawe telefone niba idafite ubwo buryo, ndakwereka application washyira muri telefone yawe, ikajya ibasha kubigufashamo neza 5 kuri 5, kugira ngo umuntu wese uri buze kureba video aze kwisangamo, aze kubikora bize gukunda kuri telefoni yiwe. Reka duhere ku muntu buno buryo buri muri telefoni yiwe, bukoranye na telefoni yiwe. Rero kugira ngo ubikore, nta kintu uzakora, uzabanza ufungura application yawe ya setting. Ubwo nawe uzabanza urebe ko uburyo buri muri telefone yawe. Uzafungura application yawe ya setting, dore ngo uzayifungura. Ukimara kuyifungura, uzascroll gake uzamura nk'uku nguku. Ukimara kuzamura, uzahita ukora hano handitse accessibility, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzascroll gake uzamura nk'uku nguku, uzazamura gake wihanganye. Ukimara kuzamura, uzahita ukora hano handitse voice access, hano uri kuhabona, ahangaha uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ujya kuri taburo imeze uku nguku. Ukimara kugera kuri taburo imeze uku, nta kintu uzahita ukora, uzahita uvivura kano kantu ushyizeho uduflèche, kano uri kukabona, uzakavivura nk'uku nguku. Ukimara kukavivura, uzahita ujya kuri taburo imeze uku nguku. Nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora hano handitse agree, hano uri kuhabona, uzakoraho. Nanone uhita ukora kuri agree, nanone uhita ukora kuri allow, nanone uhita ukora hano handitse done, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ukora kuri kano kantu ka continue, kano uri kukabona, uzakoraho. Nanone ukoreho, nanone bwa gatatu, nanone wongere ukoreho, nanone wongere ukoreho, nanone wongere ukoreho nk'uku nguku. Ukimara gukora, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora hano handitse finish, hano uri kuhabona, ahangaha uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ujya kuri taburo imeze uku nguku. Nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora ahangaha uduflèche, hano uri kuhabona, ahangaha uzakoraho nk'uku nguku. Ukimara gukora, uzahita ujya kuri taburo imeze uku nguku. Ukimara kugera kuri taburo imeze uku nguku, nta kintu uzahita ubona, uzahita usanga kano kantu gafunze nk'uku nguku. We nta kintu uzahita ukora, uzahita ugafungura nk'uku nguku. Kano kantu urakabona nk'uku nguku. Ukimara kugafungura nk'uku nguku, nguku uri kubibona, nk'urugero urabona iyo tugafunze nk'uku nguku, uri kubibona kano kantu ka hano hejuru, aka ngaka ashyizeho uduflèche, aka ngaka uri kukabona, kano kantu nyine ndakeka uri kukabona. Urabona dufunze nk'uku nguku kaba kihishe nyine, urabona ko katagaragara neza, ariko twagafunga nk'uku nguku kakaba kagaragara cyane. Rero bino bishatse kuvuga iki? Iyo gafunze nk'uku nguku kaba kagaragara kuri telefone yawe, ku buryo umuntu afashe telefone yahita akabona nyine mu buryo bworoshye. Ariko wagafunguye nk'uku nguku, urabona ko kaba kishe, utapfa kukabona kuri telefone yawe cyangwa kuri telefone y'undi muntu. Urabona ko kaba kishe nk'uku nguku. Rero ukoze kuri kano kantu ushyizeho uduflèche, kano kantu uri kukabona, nka hano hantu nyine hameze nk'aho kongerera volume, hano uri kuhabona. Urabona ko uko tugenda tugabanya nk'uku nguku, urabona ko kagenda kagaragara neza nyine, ndakeka uri kubibona nyine. Urabona iyo tuzanye hano habanza nyine, urabona ko kaba kagaragaye, na hano kakaba kishe nk'uku nguku. Rero bino bishatse kuvuga iki? Iyo gafunze nk'uku nguku kaba kishe, Nyine rero wowe urabisetinga bitewe n'uburyo ubishakamo. Twebwe wenda nk'urugero reka tubirekere nk'uku nguku, kabe kishe nk'uku nguku nyine, kugira ngo katazajya kagaragara kuri telefone yacu, ku buryo umuntu nafata telefone yacu atazajya abasha kukabona. Rero ukimara kubisetinga bitewe n'uburyo ubyifuzamo, nta kintu uzahita ukora wowe, nta kintu uzahita ukora. Uzahita ukora kuri kano kantu ka back hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri setting hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ujya kuri taburo imeze uku nguku. Wowe nta kintu uzahita ukora, uzahita ufungura kano gasetinga aka ngaka kashyizeho udufureshi, uzahita ugafungura nk'uku nguku. Kano kazajya kagufasha muri cya gihe uri kubwira telefone ngo ikore ikintu, uzajya uyibwira nyine mu magambo make ihita ikora ikintu uyibwiye, udasabye nyine kurondogora cyane nyine, utavuze ibintu byinshi cyane kugira ngo ibashe kugikora. Yenda nk'urugero niba uyibwiye ngo "open setting", izajya ihita ifunguka nta handi hantu nyine bibanje kunyura, mu buryo bworoshye cyane. Rero nka kano kantu ko munsi nako uzahita ugafungura nk'uku nguku, aka ngaka kashyizeho udufureshi gusa. Kano ko munsi ushobora kugafungura ku bushake cyangwa ukakihorera. Kano kantu ko munsi ugafunguye nk'uku nguku biba bishatse kuvuga iki? Kano kantu gafunguye nk'uku nguku, mu gihe wari uri kuvuga ibintu bigahita byikora kuri telefone yawe, hashira amasegonda 30. Iyo hashize amasegonda 30 utari kuvuga, kano kantu nyine kahita kikuraho. Nyine ni mu rwego rwo kuba warinda umuriro wo muri telefone yawe kuba washiramo vuba wihuta cyane. Nyine ko kameze nk'uku nguku, iyo hashize amasegonda 30 utari kuvuga ibintu nyine telefone ikora, kano kantu nyine kahita kifunga. Ndakeka uri kubyumva neza gatanu kuri gatanu. Hanyuma na kano kantu aka ngaka kashyizeho udufureshi, kano kifunguye nk'uku nguku, aka ngaka kafunze nk'uku nguku. Kano kantu gafunze nk'uku nguku, iyo umuntu aguhamagaye ntabwo ushobora kuba wavuga nyine ngo telefone ihite yitaba uwo muntu. Ariko gafunguye nk'uku nguku, iyo uvuze nyine ngo yitaba uwo muntu, nyine ihita imwitaba nta kintu na gito bigusabye. Nyine urumva ko ari akantu keza cyane. Hanyuma nanone kano ko munsi ushobora kuba wagafungura cyangwa ukagafunga cyangwa ukakarekera nk'uku nguku. Kano kantu gafunguye nk'uku nguku, muri cya gihe uri kuvugira kuri call, wenda dukoze hano handitse "OK" hano nk'uku nguku, ukabona ko gafunguye. Iyo uri kuvugana n'umuntu ushobora kuba wavuga nyine ibyo uvuze telefone ikaba yabasha kubikora. Wavuga ngo "open setting", ikaba yayifungura. Wavuga ngo "open YouTube", ikaba yayifungura. Ariko nyine urumva uri kuvugana n'umuntu ntabwo byaba ari byiza. Bibaye byiza waba ugafunze, kugira ngo ntuzajye uba uri kuvugana n'umuntu, ibyo utazajya uvuga telefone yawe itazajya ibikora mu buryo bworoshye cyane. Rero bino bintu urabona ko tumaze kubisetinga nk'uku nguku. Rero ushaka gukora ibintu nyine wajya uvuga telefone igahita ibikora, uhita ukora kuri kano kantu n'ubundi ushyizeho udufureshi, ka kantu nyine twabanje guhisha nyine, aka ngaka uri kukabona, ugakoraho nk'uku nguku. Iyo ugakoze nk'uku nguku, hano hejuru urabona ko hari ubuntu bw'ubudomo butatu nk'uku nguku. Iyo uvuze ijambo ihita irisacinga nyine, ikabasha kuba yaribona neza gatanu kuri gatanu. Ubu ni uburyo nyine ushobora kuba wakoresha neza gatanu kuri gatanu. Nk'urugero reka tuvuge ngo "open Facebook". Yes, urabona ko Facebook yacu isi ifunguka nk'uku nguku. Nyine urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Rero nk'urugero reka dusubire kuri ya taburo twari turiho dukoresheje intoki zacu. Nyine urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Urabizi ntabwo waba muri setting ngo uhite ujya kuri Facebook n'ahandi ukanze. Yenda nk'urugero nanone reka tubyongere tubikore nk'uku nguku, "open YouTube". Yes, urabona ko YouTube yacu nyine ifungutse nk'uku nguku. Nyine urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Kandi urabizi ntabwo waba uri muri setting ngo ufungure application ya YouTube utagiye kuri application zawe bisanzwe. Nyine urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Rero ubu ni uburyo bwa mbere ushobora gukoresha buri muri telefone yawe, nyine kano ga setting kari muri telefone yawe. Noneho tugiye no ku buryo bwa kabiri. Kano kantu ukabona muri telefone yawe, ngiye kwereka noneho n'uburyo wakoresha application ukayihuza na setting yawe, ikabasha gukora neza gatanu kuri gatanu. Rero mu gihe wari uri kuvuga wenda ibintu telefone yawe ikabikora, ugashaka kubihagarika, nta kintu uhita ukora, uhita ukora kuri kano kantu n'ubundi aka ngaka twabanje guhisha. Nyine nabanje kugahisha gusa, reka mbanze nkagaragaze kugira ngo wenda mutaza kuvuga ngo si muri kukabona. Reka mbanze nkagaragaze. Kugira ngo kagaragaze, ukanda hano ukahita ukora ngaho udufureshi hano hantu nyine. Reka tukagaragaze nk'uku nguku kugira ngo mutaza kwigwa. Kano kantu iyo ugakozeho nk'uku nguku, urabona hano hejuru hahita kaza ahantu ka search. Iyo kaje nk'uku nguku, iyo ubashije kuvuga ikintu telefone yawe iragikora. Hanyuma agafunga nk'uku nguku, nyine ubu biyibujije, nyine ikintu wavuga ntabwo yagikora. Ndakeka ari kuyibona. Rero ubu ni uburyo bwa mbere ushobora gukoresha kano gasetingi kari muri telefone yawe. Noneho reka tuhite tujya no ku buryo bwa kabiri. Uburyo bwa kabiri, nk'uko nari maze kubibabwira, ni ugukoresha application. Buno buryo reka mbanze mufunge nyine, kugira ngo nyine buri muntu wese aze kwisangamo nyine, kugira ngo bitaza kwanga kuri telefone yawe, kuko nashaka ko umuntu wese urebye iyi video ari buze kubikora bigakunda kuri telefone yiwe, nta kintu na gito yabigusabye. Rero uburyo bwo gukoresha application, nta kintu uzakora, uzafungura application yawe ya Google Play Store yawe cyangwa App Store bitewe na telefone yawe. Dore ngiyo, uzayifungura. Ukimara kuyifungura, uzahita uza muri search hano munsi ahangaha uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukoraho, uzahita uza muri search hano hejuru. Urabona connection zacu zivuye nk'uku nguku, urabona zigarutseho. Uzahita uza muri search hano hejuru ahangaha uri kuhabona. Ukimara kuza muri search hano hejuru, nta kintu uzahita ukora, uzahita wandikamo "voice access". Uzahita ubyandika nk'uku nguku byiyanditse hano hejuru. Ndakeka uri kubibona neza gatanu kuri gatanu. Ukimara kubyandika neza nk'uku nguku, natwe wenda reka tubyandike. Ukimara kubyandika, uzahita ukora search gakeya utegereze. Ukimara gutegereza, uzahita ujya kuri tab imeze uku nguku, uzahita wabona application nyinshi zigiye zitandukanye. Wowe nta kintu uzahita ukora kuri iyi application ya mbere, iyi ngiyi ishyizeho uduflèche. Twebwe uri kubona barimo baratubwira gukora uninstall, wowe uzasanga bakubwira gukora install nyine kugira ngo banze uyinstalle. Nk'urugero, dukoze kuri uninstall, urabona nk'uku nguku ubu tuba tuyikuye muri telefone zacu nk'uku nguku. Rero ushobora kuzasanga imeze nk'uku nguku bari kukubwira gukora update. Nusanga bari kukubwira gukora update, nta kintu uzahita ubanza gukora, uzabanza ukore update, uya updating ijye muri telefone yawe nyine kugira ngo iyi features ubashe kuyibona muri iyi application. Noneho nusanga bari kukubwira ngo uyinstalle, nta kintu uzahita ukora, uzahita ubanza uyinstalle kugira ngo ibanze ijye muri telefone yawe ubashe kuyikoresha. Nakeye kuri kubyumva neza. Ubwo uzabanza uyinstalle nusanga bari kukubwira kuyinstalla. Nusanga bari kukubwira gukora update, ubwo uzakora update cyangwa ubanza uyinstalle bitewe n'uburyo ubisanzemo. Uzateza gake banza ijye muri telefone yawe, uzateza gake wihanganye. Ukimara kugera muri telefone, nta kintu uzahita ukora, n'ubundi uzahita ukora back gakeya, usubire inyuma. N'ubundi nanone uzahita ufungura application yawe ya setting. Ukimara kuyifungura, n'ubundi nta kizahinduka, uzascrollinga umanura nk'uku nguku, uzamura gakeya nako. Ukimara kuzamura, uzahita ukora kuri accessibility. Ahangaha uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, nanone uzascrolla gakeya, uzamura nk'uku nguku, uzazamura gakeya wihanganye. Ukimara kuzamura, n'ubundi uzahita ubona kano kantu ka voice access, uzasanga kajemo muri telefone yawe. Niba iyi application itari iri muri telefone yawe, uzasanga kano ga setting ka voice access katari muri telefone yawe. Ubwo nusanga katari muri telefone yawe, uzabanza ugende winstalle iriya application. Ukimara kuyinstalla, ikimara kujya muri telefone yawe, kano kantu ka voice access uzasanga kaje muri telefone yawe neza nk'uku nguku karimo, nk'uko twari twabanje kubikora mbere kari karimo nk'uku nguku. Rero kano kantu kari muri telefone yawe, n'ubundi buriya buryo twakoresheje bwa mbere neza 5 kuri 5, ni nabwo buryo ukoresha nyine ukabasha kuvuga ibintu uvuze, telefone yawe ikabasha kubikora nta kintu gitoya bigusabye. Reka mbikoremo nihuta cyane 5 kuri 5. Yenda ndakeka ko wabyumvise neza. Ubwo niba utabonye neza 5 kuri 5, urabanza usubize inyuma nyine ubirebe neza 5 kuri 5 nyine kugira ubashe kubikora bikunde nta kintu na gitoya bigusabye. Uzagakoraho nk'uku nguku. Ubwo ukimara kugakora, uzahita ugafungura, uhita ukora ahangaha kiduflèche, uhita ukora kuri agree, nanone ukore kuri agree, ukore kuri allow, ukore kuri done, uhita ukora hano handitse continue, ukore continue, ugende ukoraho nyine, ukoreho, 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 ukoreho. Ukimara gukora, nta kintu uzahita ukora ahangaha handitse uduflèche, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora kano kantu, ubundi nk'ibisanzwe nuza ushaka ko kazajya kaba katagaragara, ubwo uza kano kantu uzagakurura nk'uku nguku kabe katagaragara nyine kuri screen ya telefone yawe. Ubwo nushaka ko kazajya kagaragara cyane nk'uku nguku, ubwo uzakamanura nk'uku nguku bitewe n'uburyo ubishakamo. Ukimara kubikora, nta kintu uzahita ukora back gakeya, usubira inyuma no muri twa dusetting twafunguye nyine, nawe uzadufungura nk'uko twari twadufunguye. N'ubundi umaze kubisettinga nk'uko twari twabisettinze bwa mbere, wowe nta kintu uhita ukora kuri kano kantu ushyizeho uduflèche, kano uri kukabona. Hanyuma ubashije kugakora, noneho ibintu uvuze telefone ahita ibasha kubikora nta kintu na gito bigusabye nyine. Urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Gusa mbere yo kugira ngo dukomeze n'igice cya kabiri, kugira ngo mbanze mwisegureho, bino bintu nyine bikunda bavuze Icyongereza, ntabwo wavuga Ikinyarwanda ngo bikunde. Yenda nk'urugero, ntabwo wavuga ngo "Funguka Facebook" ngo bifunguke, ahubwo bigusaba nyine kuba wavuze Icyongereza, "Open Facebook" nyine, ukavuga Icyongereza kugira ngo telefone ibashe kucyumva neza 5 kuri 5. Rero n'ubundi kugira ngo ukore ikintu nyine, ubu ukora kuri kano kantu, ukora nk'uku nguku. Ukimara gukora, n'ubundi kaje hano hejuru kano kantu ushyizeho uduflèche, iyo uvuze ikintu telefone yahita ibasha kugikora nta kintu na gito bigusabye. Nk'urugero, "Open Facebook". Yes, urabona nyine ko Facebook yacu ifungutse nk'uku nguku nyine. Urabona ko ari ibintu byoroshye cyane kandi urabona ko ari ibintu byiza cyane. Rero n'ubundi nk'ibisanzwe kugira ngo ugafunge, n'ubundi yenda nk'urugero, reka dukore back gakeya, dusubire inyuma, uhita ukora kuri kano kantu ushyizeho uduflèche, ugakuraho nk'uku nguku. Iyo ugakoze hano hejuru nyine, kariya kantu gahita kavaho. Noneho muri cya gihe nyine ushaka ko ibintu ushaka ko uvuga telefone izajya ihita ibikora, nanone uhita ugakuraho nk'uku nguku. Ndakeka ari kubibona neza 5 kuri 5. Rero urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Ugerageze kuri telefone yawe, nibiramuka bikunze uze kuzaba muri comment mbwire niba byakunze. Rero kuri wowe ufite telefone yuzura vuba vuba, ugasanga rimwe na rimwe inakwama mu gihe uri kuyikoresha, reka nkwereke ibintu bibiri wasiba muri telefone yawe bikuzuriza telefone yawe kandi mu by'ukuri utabizi. Ubu twinjiye mu gice cya kabiri. Gusa kano gace ka mbere niba kagufashije, ubimbwira muri comment, nibikunze kuza muri comment mbwire niba byakunze. Ikindi kandi, ukeneye kujya muri groupe yacu ya WhatsApp, link iri muri comment ya mbere, uyijoining, uhite uza muri groupe dufatanye maze kwiga ikoranabuhanga. Rero kugira ngo usibe bino bintu, nta kintu uzakora, uzafungura application yawe ya Google Chrome. Dore ngiyo, uzayifungura. Ukimara kuyifungura, nta kintu uzahita ukora kuri buno budomo butatu ubu ngubu buri hano hejuru mu nguni, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ukora kuri setting, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzascrolla gake uzamura nguku nguku, uzazamura gakeya wihanganye. Ukimara kuzamura, uzahita ubona hano handitse site setting, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, none uzascrolla gake uzamura nguku nguku. Ukimara kuzamura, uzahita ukora ngaho uduflèche, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, none uzahita ubona ibintu byose wagiye usearchinga kuri telefone yawe, byose byose uko byakabaye uzabibona. Ubwo ni ibintu byose wasearchinze kuri Google yawe kuva wagura telefone, byose uzabibona nguku nguku. Twebwe nk'urugero, urabona nyine ibintu byose twagiye dusearchinga kuri Google Chrome yacu, urabona nyine ko ari ibintu byinshi cyane. Ndakeka neza uri kubibona neza 5 kuri 5. Gusa nk'uko uri kubibona hano hantu ushyize. idufashe. Na nk'urugero turebye kuri iyi website ya mbere, urabona ko iyi website ya mbere itwara mega 91 kuri telefone yacu. Bivuze ngo uri gutwara mega 91 kuri telefone yacu. Ahantu yisevinze kuri telefone yacu itwara mega 91 nk'uko uri kuyibona. Rero ushaka kubisiba nk'uku nguku, nta kintu uhita ukora. Hano handitse "delete all data", hano uri kuhabona, ukoraho. Iyo ukoze nk'uku nguku, nta kintu uhita ukora. Kano kantu kanditse "delete", kano uri kukabona. Iyo ukoze kuri kano kantu ka delete, ubwo byo wasearchinze byose muri Google Chrome bihita bivaho, nta kintu na gitoya bigusabye. Urabona ko ari akantu ka mbere mbanje kukwereka wakora kuri telefone yawe mu gihe yuzura vuba no mu gihe ikwama uri kuyikoresha. Rero ukimara kubisiba, nta kintu uzahita ukora back gakeya, usubira inyuma. Ukimara gusubira inyuma, tugiye ku setting ka kabiri. Aka kabiri, nta kintu uzakora, uzafungura application yawe ya Google Play Store. Dore ngiyo, uzayifungura. Ukimara kuyifungura, n'ubundi kubera ko twari twasearchinze ya application yacu, tuzayisangamo nk'uku nguku. Ubwo uzahita ukora kuri kano kantu k'agafoto aka ngaka, bitewe nyine na email yawe, uzagakoraho nk'uku nguku. Ukimara kugakora, nta kintu uzahita ukora. Hano handitse "manage app and device", hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, nta kintu uzahita ukora. Hano handitse "manage", hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, nta kintu uzahita ukora. Hano handitse "this device", hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, nta kintu uzahita ukora. Hano handitse "not installed", hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzateza gake. Ukimara gutegereza, uzahita ubona application wigeze kuyinstalla muri telefone yawe, hanyuma ukazikora uninstall, ukazikura muri telefone yawe. Izi application, nubwo warakoze uninstall ukagira ngo zavuye muri telefone yawe ntizigaragare mu application yawe, ariko mu by'ukuri izi application ziba ziri kurya umwanya wa telefone yawe, ziba zikomeza kuzuza telefone yawe kandi mu by'ukuri utabizi. Rero nk'uku nguku iyo byisevize nk'aha ngaha, urabona nyine application twakoreye uninstall ariko tutigeze dukura muri telefone yacu, nyine bikomeza kuzuza telefone yacu, ariko ugasanga nyine telefone yacu ihora yuzuye, ugasanga amavideo ariho, ugasanga amafoto ariho, ariko mu by'ukuri telefone yacu yuzuye nk'uku nguku. Ndakeka uri kuyibona. Rero ushaka kubihanagura neza burundu muri telefone yawe nyine, kugira ngo uwo mwanya ubashe kuba wawukoresha ushyiraho ibintu byinshi bigiye bitandukanye, nta kindi uhita ukora, uhita ukora kuri kano kantu k'akazu aka ngaka uri kukabona. Nyine ugenda uzivivura application yenda udashaka nk'uku nguku nyine uri kubibona. Urabona nyine application tudashaka turimo turagenda tuzikoraho nk'uku nguku. Nyine wowe nyine uragenda uzisiba nyine izo udashaka. Yenda nk'urugero reka dufatire nko kuri izi ngizi. Rero ngiye, nk'urugero, ngiye gufatira kuri izi ngizi, ngiye guhita nzideletinga nyine zive kuri telefone yanjye. Rero kugira ngo ziveho rero, izasanzeho zose, niba utazazikenera, niba utazongera kuzikenera, iyo ushaka kongera ukazinstalla ngo zijye muri telefone yawe nyine direct, zigahita zigaruka muri telefone yawe ngo ubashe kuzikoresha, uhita ukora kuri kano kantu ushyizeho uduflèche. None ushaka kuzideletinga, uhita ukora kuri kano kantu aka ngaka kari hano hejuru mu nguni, aka ngaka uri kukabona. Warangiza ugahita ukora hano handitse "remove" nk'uku nguku. Iyo ukoze "remove" nk'uku nguku, ubu noneho ziba zivuye muri telefone yawe burundu, noneho ukabasha kubona storage y'ubuntu, nta kintu gito bigusabye. Rero tuno tuntu natwo urabona ko ari utw'ubwenge. Niba tugufashije, bimbwira muri comment, uze kubigerageza kuri telefone yawe. Nibiramuka bikunze, uze kuza muri comment umbwire niba byakunze. Wageze kuri uyu munota, reka mbaze ngushimire. Uri umuntu w'umugabo cyane, ibyo tumaze kugera niwe tubikesha. Nta kindi nakubwira uretse kugushimira. Ciao ciao, dusubire muri video ikurikira iyi ngiyi. Nzasubiza ikibazo wambaje munsi muri comment. Ciao ciao, Imana ibarinde, ndabakunda cyane.